Twongeye kubasuhuza abakunzi ba The Vibes Triple Rwanda, tugiye gutangira inkuru nshyashya yitwa Amaraso si amazi. Yaje kurota inzozi ari kumwe na wa mukarani bahuye. Uwo munsi yabyutse ajya kumushakisha, abaza undi mukarani. Oh my God, sorry gato. Twababaza, mwamenyera umusore muremure ubona w'ibigango ukuntu, waba ukora akazi nk'aka ngaka mukora? Ubwo se n'uwo murimo kuvuga Tipe? Yego, ni uwo nguwo rwose. Yego, Tipe amaze iminsi adakorera ngaha. Ubwo ngubwo rwose sinzi umugaga wamuhaye akazi, hashize iminsi tutamubona ngaha. Mbese n'umubyeyi wiwe bose baragiye, barajyanye. Yalla, ok, ntacyo, merci. Agape yatashye ababaye cyane, urumva nta kundi yari yabone wa musore. Hari ku isabukuru ya Junior, yari yahawe na 1/2 cy'imigabane ya papa we. Junior wari umunsi udasanzwe kuri we, yari yishimye cyane, yifuzaga kuza kumena ibanga yari afite mu mutima, akabwiza ukuri Agape ko amukunda, dore ko n'ababyeyi bari babashyigikiye cyane ko papa wa Agape yakoraga muri kampani yo kwa Junior. Junior, umuhungu wanjye, nizere ko witeguye byose. Mama, ndi tayari. Ahubwo se wamenya niba Agape yahageze? We n'ababyeyi be baje rwose, bamaze n'umwanya. Papa arimo araganira na papa wawe. Junior yarasetse ahita asanganira Agape aho yari ari, ariko hari anti wa Junior, nawe yari afite ibitekerezo byinshi. Mana yanjye, uyu munsi rwose ngomba kuza kubwiza ukuri Junior, kuko iyo murebye mba numva umutima wanjye utari hamwe pe. Junior yasanze Agape aho yari yicaye, maze Agape ahita ahaguruka, ubona ko adashaka kugumana nawe, asohoka hanze, maze Junior amusohoka inyuma. Niko na anti wa Junior, mushiki wa papa we, yasohotse inyuma ya Junior ashaka kugira icyo amubwira. Agape akigera hanze yahise abona Tipe yicaye muri jardin, maze aramuhamagara. Nyamara Tipe yari yambaye ekuteri, ntabwo yari ari kumwumva. Akimuhamagara ku nshuro ya gatatu, Tipe. Agape, gusohotse hanze se? Hanze hari umuyaga mwinshi ariko harakonje. Sorry, nta kibazo, hano nta kintu hantwaye pe. Oya, ngwino tugende. Ok, nta kibazo, tugende. Rero tukaba tubasaba ko mwadukorera subscribe kugira ngo dukomeze gusangira izi nyigisho zikubiye muri iyi nkuru.